ukurikiye ikiganiro cyacu kuri channel Story Behind. Iyi saha aho uri hose ndagusuhuje nkwifurije kugubwa neza mu byo urimo byose. Nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye Liza McDowell. Nk'uko muri kubibona rero uyu munsi ntusanzwe kuko twabateguriye ibyo mutari musanzwe mumenyereye. Uyu munsi tubafitiye surprise cyangwa se surprise. Murabona ko turi kureba video atari uburyo bw'amajwi gusa nk'uko mwari mubimenyereye. Nk'uko mubibona rero turi kumwe n'umutumirwa. Umutumirwa wacu turamwakiriye tumuhaye ikaze, tukaba twishimiye kubana nawe, tukaba tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu kuri channel yacu ya Story Behind. Murakaza neza, tubahaye ikaze kuri channel yacu ya Story Behind muri Isanga. Murakoze cyane Liza McDowell kuntumira kuri channel yanyu yitwa Story Behind. Yego. Nishimiye kubana namwe uyu munsi. Yego, amakuru yanyu mumeze mute? Burigihe dushima Imana. Amen. Murasa neza rwose, ndabona mukeye muri ku mucongo. Murakoze cyane, niba ari byo ariko buriya ni indwara ndwaye. Wow, I like the confidence. Sure. Munze confidence rwose ubivuganye. So mbanza gushimira rero abakoze subscribe kuri channel yacu ya Story Behind, n'abakora like, share ndetse na comment, ndetse n'abatarabikora tubasaba kandi tubifuriza ko mwazajya mukurikirana ibiganiro byacu 5 kuri 5 kugira ngo rero udazacikwa n'ibiganiro byacu. Twagusabaga gukora share, subscribe ndetse na comment kugira ngo twungurane ibitekerezo. Hasi muri comment muraza kutubwira uko byagenze ndetse muze no kutubwira n'undi mutumirwa twazakira ubutaha. Nanone ndagushimiye, babita nde, mwakwibwira abanyarwanda, ese mukora iki mu buzima busanzwe? Tuguhaye ikaze, umwanya ni wawe. Murakoze cyane. Ku mazina nitwa Jean-Marie Sharif. Mwambaje icyo nkora, hariho nkurikira. Nkora byinshi. Yego. Akazi akari kose ndagakora. Gapfa kuba ndi buronkemo ikintu kimfasha gukemura ikibazo cyanjye. Yego. Ariko wenda kuba akunda kumbona cyane, akunda kumbona muri sinema nyarwanda. Yego, nanjye niho nkuzi rwose. Nibyo. Yego. Mvuze wenda izo hanze nkina zo ko ntabwo zerekanwa hanze, ariko ntabwo nkina muri sinema nyarwanda gusa, nkina no muri sinema zo hanze Mpuzamahanga. Okay. Ni nka hehe, ni nk'ikihe gihugu nka sinema waba warakinyemo, cyangwa ni hehe byibura waba warabashije kugera ukaba wabona ayo mahirwe yo gukina muri sinema mpuzamahanga? Ntabwo nagiye hanze, ariko iyo nakinyemo hari kuzina ry'abandi buryibuke, ni ntuzo y'Umudage, ni filime y'Umudage yakinwaga mu Cyongereza. Yitwa Snow over Kigali, ngira ngo Snow over Kigali. Niba mbyibuka neza, Snow y'urubura. Y'urubura. Urubura rwa Kigali. Snow over Kigali ni filime yakinwe mu mezi nk'abiri ashize. Yes, nagize amahirwe castingingwaho, ndakastingwa ndayikina, kandi nkurikije appreciation zabo ntekereza ko byagenze neza. Nkiri kuri aho ngaho, Snow of Kigali ndakeka ni filime isobanuye urubura rwa Kigali. Ni iki cyatumye iyo filime yitwa gutyo, surtout ko muri Kigali nta rubura rujya ruhagwa, nta rubura ruboneka? Ni iki cyatumye, niyo nkomoko y'iryo zina muri make? Uko biri kose burya umuhanzi atanga title y'igihangano cyakurikije icyo ashaka, ubutumwa ashaka gutanga. Uko biri kose Snow ni ikintu gisa n'umweru cyane. Snow uretse ko wenda kuba yakwangiza ntuzi, ariko iyo ari ahantu igaragara neza. Ushobora kuba yagendeye muri iyo sense, ataka uburyo Kigali ari nziza, niko nabitekereje. Gusa ntabwo wumva ninjiyemo, kuko nabona amaje byinshi. Icyo nakoze barampamagaye ngo ngende nkine ibyo nagomba gukina, ndabikina ndangije ndataha. Ntabwo namaje byinshi, ariko ngenekereje nkurikije ka story gatoya yashaka, ni mu rwego rwo gutaka Kigali. Kigali uburyo ari nziza, ubuze uburyo ayigereranya ajyanye na Snow. Nkiri aho ngaho ndacyakubaze, se uri umupapa, uri ingaragu, bimeze bite hagati aho ngaho?
hari ingaragu ingana nanjye yabiriho ngo babita abahungu. abahungu sinzi Abantu bakuze batigeze bashaka abagore babita ngo abahungu hari bakuru. ibyiciro abanyamakuru bashyize mu ngaragu Yego. bavuga ngo ku myaka hagati y'imyaka 25 na 30 Yego. babita abangaba ngo ni Yego. abatagatifu, hagati ya 35 na 40 sinzi abandi hejuru yabo babita abadayimoni. Abadayimoni ubwo bivuze kuba wararengereye, uba wararenze, warageze kure. Wenda uboneka no mu bintu byinshi bitari si ntabwo mbizi, ariko ubwo nanjye mbaye ndi ingaragu mbarirwa mu cyiciro cy'abadayimoni, ariko Imana ibakurinde. yes, ndi umupapa mfite umugore umwe mwiza cyane nkunda cyane nkagira n'abana babiri umuhungu n'umukobwa. Yes, Ufite abana babiri, umuhungu n'umukobwa. imfura mfite imyaka 13 mu kigero cya 11. Okay. Mutuye muri Kigali? Kigali nyizamo mu buryo bwo guhiga, nk'uko umunsi basigaye babivuga ngo nagiye guhiga, nagiye ku gahigo, ariko ubundi umuryango wanjye uba Nyagatare. Iburasirazuba ahandi bita iwabo wazo. Okay. Tukiri aho ngaho, tugarutse ku ruhande rwa sinema, tuvuye mu bibazo byawe bwite, wenda turi buze kongera gukomezaho, turi buze kugarukaho. Ngarutse ku ruhande rwa sinema, sinema uyifata nk'iki? Sinema uyimazemo igihe kingana iki ugikora? Ikugejeje ku kise? Ese ukurikije ubona hari intera cyangwa se wenda indi ntambwe u Rwanda cyangwa abakinnyi nyarwanda wenda bashobora nko kuzageraho nk'ejo hazaza, ku buryo wenda dushobora kugereranya sinema yacu yo mu Rwanda nk'iyo muri Amerika, bamwe hamwe twita ngo ni muri Hollywood? Ese wowe icyo kintu cyiyumvisha, ujya ugitekereza? Ese uba wumva bizagana hehe, cyangwa uba ubona icyerekezo cyabyo ari iki? Ni ikibazo kirekire cyane, ariko ndakinyura mu ncamake. Muravuze ngo sinema nyimazemo igihe kingana iki? Ntabwo ari gitoya, kuko burya ikintu kirenze rimwe kiba cyabaye cyinshi. Mu mwaka umwe, 3 ngira ngo ni muri 4. Yego. Sinema ariko nayinjiyemo mu buryo ntateguye gusa, ariko kera mu nzozi zanjye numvaga nakina football narayikiniye, nkumva nakundaga dread ku mutwe, dreadlocks zimwe bashyira ku ariko ngira ngo ibyo byarandenze, siko n'imyemerere itanyemera gutunga dread. Ubundi nkakunda sinema kuko nakundaga no kuzira ndi umwana mutoya, nkumva nakina. Icyo gihe hariho abantu bitaga ba Chuck Norris, n'ubu baracyariho, ba John Rambo, Sylvester Stallone, hariho abari bitaga benshi cyane ba Van Damme. Cyane nkakunda action movies zabo. Nkumva nanjye rwose mbikunze cyane, nkumva yizi inzozi zo kuba nakina sinema nayikina. Hari undi muntu unyesipira, abandi bantu babiri banyesipira cyane. Umwe ni umwirabura, undi ni umuzungu w'umwongereza. Umuzungu w'umwongereza yitwa Scott Adkins, nkunda action movies ziwe. Undi ni umwirabura yitwa Michael J. White, ndamukunda. Abantu babiri ndabakunda cyane. Ntabwo ari nka za sinema zo mu Buhinde bashyiramo montage, umuntu ateye ingumi kujyana byonyine ugasanga ifashe iminota 5 10 cyako, kandi ifite n'ingufu. Yes. Nari mfite iyo inspiration yo gukina sinema, ariko niba navuga ngo kubw'amahirwe make, ariko cyari gihahari kuko nigiyemo nkuze. Sofa ni imyaka 4 nyimazemo. Navuze ko nayigiyemo nsa n'uwikinira, ariko nkaza ngezemo mba stuck, nagezeho ndafatwa nyine. Nshimira n'abantu bose banyinjije muri sinema. Yego. Abanyinjijemo rwose wampamagaye ati ngwino, Imana izamuha umugisha. Amen. None ubu ngubu sinema niko kazi ukora ka buri munsi? Mvuze ngo niko kazi nkora ka buri munsi ntabwo byaba ari byo, ko ngafatanya n'ibindi. Ariko kubera ko nabigiyemo nyine ngerageza kwiha umwanya, na cyane ko wenda
bivuze ko urwego ndiho uyu munsi ntabwo ari rubi. Nagiyemo nkina ariko ngezemo mba stack kandi mba na extended ko naragutse. Mwambwiye muti ubona uyu munsi wa none sinema nyarwanda igeze ku ruhe rwego ugereranyije n'ahandi ku buryo wenda byagenda bigafata level ya Hollywood. yego Kugira ngo dufate level ya Hollywood yego biracyari kure. kubera iki rero biri kure? Biracyari kure yego kwe kujya aho ngaho overseas, ahubwo turebere hano no muri Afurika yacu. yego U Rwanda ntabwo turi inyuma. Nivuze ko turi inyuma naba mbeshye kuko ngereranyije igihe naboneye sinema nyarwanda depuis 2005, urumva abantu bagicuruza ku masede ukajya kubona bari abantu ba Kanyombya na Nzovu yego birirwa bagendagenda mu gihugu hose, yego ariko bagenda no hanze ko ni Burundi bajyagayo bacuruza ku masede. Nkagereranya n'uyu munsi yego harimo intera ndende, harimo improvement. Yego biragaragara cyane biragaragara cyane rw'amashusho. Icyo gihe washobora kugenda, reka mvuge ko sinema byari uburyo bwo kwishimisha icyo gihe. Yego kuko ntabwo washobora kujyana na CD uyigusha amafaranga 1000, rimwe mukabaganinga n'ibiciro ugasanga ngo ndaguha 300 500. Uyu munsi wa none kugira ngo uzajye kugeza ku mafaranga ibihumbi 100 byabaga bikomeye. Ariko uyu munsi wa none sinema uragenda producer akaguhamagara avuga ngo Sharifu ko ngushaka ufite projet imeze gutya wankiniramo, Liza ko ngushaka kumbonye cast yagufashe nkabona hari role fitingamo wankinira. Icyo gihe nyine hari ibyo akugomba, hari n'ibyo nawe agusaba ko umugomba. yego Icyo gihe murumvikana nyine akaguha amafaranga nawe ukanyura ko uyu munsi wa none ngereranyije uburyo yaguka imaze kuba wide cyane. yego nanashimira producers mu Rwanda bashora barihiringa bagashora, yego ndetse ukabona bigeze no ku rwego rwose rumeze neza. bishimishije. So impamvu navuze ngo kugera kuri Hollywood ni ikintu kitoroshye. Uyu munsi wa none uri umucuruzi wo kuri YouTube yawe, ariko undi we arakora sinema akaba yikora n'imyaka 5 ku munsi, mukagenda mugakina na sene imwe mukayikina ikamara umunsi wose. Ariko uyu munsi mu Rwanda utegeze ku masene 50 ku munsi, wow, ntacyo urumva ko ntabwo waba wakoze. Amasene 50 aba harimo nka episode wenda nka 7 8 10 se, ariko we arafata sene imwe akaba yakina umunsi wose. Byananga akayicumisha akazayikomeza ejo. Urumva ntabwo biratandukanye. Hariya they have cash, afite cash awe aravuga ngo ajya no gukora iyo sinema we yayiboneye isoko aho zacuruza. Ko hari umuntu agashora amafaranga bakubwira ngo iyi sinema yayikuyemo miliyoni 500 z'amadolari, ntabwo wageranya na hano iwacu. Rero urumva ntabwo okay, hari urwego tugezeho, ariko kugira ngo tugere hariya ni ikintu kigoranye. Okay, tukiri aho kuri sinema nyarwanda, ni icyo ubona wenda gikwiye kuba cyakorwa kugira ngo wenda ndakeka wambwiye ngo ntabwo sinema uyikora yonyine, hari indi mirimo ubasha gukora. Bivuze ngo rero sinema ntabwo wakwicara ngo igutunge muri iki gihe turimo. Bivuze ngo ntabwo iragera ku rwego ishobora gutunga umuntu ku giti cye akavuga ati amafaranga yanjye yose nyashoye muri sinema, ndicaye nta kindi kintu ndi bukore, nta wundi muntu uri bunkorere, so ubu ngiye gutungwa na sinema. Ese ntabwo ibyo bintu kuri urwo rwego ntabwo turarugeraho mu gihugu cyacu? Abatinyutse babandi batinyutse ba producer barabikora, kuko ari abantu benshi nabo ko batunzwe na za channels zabo, nta kandi kazi bakora. Abo barahari, ariko abo ngo ni bandi bashoye kandi utashoye ntacyo uronka. Ibyo nabivugira nko ku mukinnyi, ariko no ku bakinnyi burya harabagafashe ku buryo ya juste nanjye nabazaga ku mukinnyi. Rero hari abagafashe bamaze mu gihe kinini ku buryo abari booked from Monday up to another Monday, akaba ari booked ku buryo adafata n'umwanya wo kuruhuka, kandi amafaranga make wenda aronka ku munsi. Hari abasinya amakontra
Wow. abafite amakontra akavuga ngo njyewe nzaza niba mfata ibyumweru bitatu ibyumweru bitatu hari izindi projet ndahagarika nkinamo ubwo urampaye angahe ngo ibyumweru bitatu yarangiza ukamuhaye ukamuha avance akaza gukinira nawe akaguha by'umusaba aho barahari kandi we have a big number dufite umubare munini wabo barahari rwose ku buryo sinema ishobora kubatunga none se niba umuntu avuga ngo ku kwezi wenda ni ibihumbi nka 600 nkuye muri sinema urumva umuntu 600 ni abantu ba mafre abantu bayahembwa nibangana iki so urumva ko nk'ubu ngubu nyine aba yaragafashe afite ubuzima buri yagutunga kabisa yagutunga. Hanyuma tugarutse aho ngaho ubona ari iki gituma abo abakinnyi bo wenda batafite abakinnyi tuvuge nk'urugero bataramenyekana cyane kuko ibyo ari byo byose abo bakinnyi babayeho neza nuko ari abakinnyi bazwi hanyuma hari nk'umwana muri iyi minsi uvuga ati ndashaka kujya muri sinema ariko mu by'ukuri nta kazi kandi mfite kandi ndifuza ko sinema ariyo yantunga uwo mwana wamugiriye inama ese koko sinema niba ubona ko itamutunga ni iyihe nama wagira abakora sinema cyangwa se ni iyihe nama wagira sinema urugaga rwa sinema mu Rwanda niko nabyita kugira ngo wenda babashe kuzamura gushyiramo imbaraga nyinshi aka kanya urugero nk'umuziki tuzi ko umuziki hari abantu utunze tuzi ko umuziki hari abantu utunze umuntu agasohora nk'indirimbo rimwe gusa iri rimwe ryonyine ugasanga yatumbagiye ni iki kibura rero muri sinema kugira ngo ibyo nabyo bigende gutyo wenda sinema yacu nayo imere nka music industry mu Rwanda baracyari bake ba nyiri amaproje ba producers baracyari bakeya iyo ubona uyu munsi wa none mvuze ko sinema iri limite muri Kigali muri Kigali niho sinema iri ariko umunsi izaba yavuye muri Kigali ikajya no mu ntara icyo gihe navuga ko wenda bishobora kuzagira positive impact ku bantu bakina sinema none muri Kigali abantu bazi ugasanga nibo abandi bamwe nibo picking ni nabo bakunzwe nibo bashatse gukora publicité campagne runaka ifashe baba ntibazwi yego icyo gihe rero igihe baza bagitekereza gutyo kandi koko umuntu nawe ugiye gukora iyo publicité umuntu nawe ugiye ushoye akajya gushora ntuza amafaranga ye azashaka wa wundi uri popular wenda abantu bakunze wenda bafite kugira ngo na product ze zibashe kuzamuka ko ashora nawe ashaka kunguka d'une part ndabumva yego nkavuga nti rero ariko nanone ibyo niba ari nako bimeze burya iyo ugiriwe ubuntu no kuzamura izindi element nshyashya burya nabyo biba byiza kuko ku myaka yanjye wenda katuvuge ko wenda ngiye gukina sinema imbere nsigaje imyaka 10 gukina sinema wenda none se Sharifu nimvamo undi Sharifu niba atarateguwe azaboneka ryari niba Irunga Lounge tuko niba imbere yubatse izina mu Rwanda ndetse no hanze niba uyu munsi wa none imbere ashigaje imyaka 10 yo gukina sinema niriya misusire yiwe undi uri gutegurwa igihe azaba yaritayarinze ninde uhari so bakamenya kubitekereza ba producers bo bati ariko undi muntu wenda wazakina nka Sharifu mu myaka nk'itanu iri imbere 10 ese undi muntu wahangana na Sharifu ninde muri nko muri casting ninde bakwiye kubitekerezaho kuko ejo bundi turimo turitayaringa murabyina muvamo kuko si ukubyina wenda tuvamo ariko dushobora no kuritayaringa haba ngo njyewe ndarekeye retire mvuyemo ninde wundi wakina nkanjye nzaba nsize inyuma icyo rero birasa ngo kuri abo bana bafite izo mpano abana bafite impano ni benshi urubyiruko ni rwinshi kandi rurimo rukira muri sinema ese urwo rubyiruko rwose ruzakina sinema bikunde nacyo ukakirebaho kubera iki rero ese niba ukunda ikintu kuki utakijyamo tuvuge habonetse casting yavuze muri Kigali gusa kuko hanze ntabwo bihari muri Kigali harimo abana bakunda sinema
benshi bazikunda cyane harimo n'abana bavuga ngo ariko hariya sinema eh ndamutse ngiyeyo ko ndi umushomeri sinabona amafaranga ibyo bitanu yes abantu babiri baratandukanye cyane hari ujya yikunda hari Hari n'ujya n'ujya afite agiye n'ibindi gushaka akora amaramuko. hari n'ujya agiye gushaka amaramuko Yego. abantu babiri n'abantu batandukanye Yego. niba hari casting bavuga ngo turashaka urubyiruko kuva ku myaka 18 na 30 Yego. kandi wenda barashaka ni nk'amarore nk'abiri muri project Yego. cyangwa wenda amarore 3 Yego. haje abana 50 cyangwa 100 Yego. ese abana bose bazakora casting bavuga ngo uriya yarushije uriya ese bizavamo ntabwo byavamo kugira ngo ibyo bintu bishoboke nuko habaho extension ya noneho hakagira abantu bajya gukorera za Kirehe bajya gukorera za Nyagatare abajya Buta mu za Huye nahe hose nawe hose aho ngaho byibura mu ntara y'Amajyepfo akaba harimo dizo nka site nka zingahe nk'eshanu zikora sinema icyo gihe nyine bishobora kuzaguka ariko se ba producers barabikunda ese niba bavuga ngo muri Kigali niho hari isoko ariko ashobora no kujya iri agakinirayo ibihangano bye nyine bikerekanwa kuko n'ubundi YouTube channel iri universe irebwa n'abantu bose iri ahantu hose ahubwo icyo nicyo kivuga ngo ba producer bafite no kwayo mafaranga kuki batagiye ngiye ngo bagende bakore akubite icyumweru akore iyo sinema kugira ngo n'abana bangu bashobore kugira numva aricyo kintu cyatuma wenda n'urwo rubyiruko rushaka gukina sinema rwisangamo cyane kubera ko bazabana rusanze aho ngaho na cyane ko urwinshi rwibereye ibyo byaro kuza i Kigali birugora nkiri aho kuri sinema mfite ibibazo byinshi cyane mfite kukubaza uranyihanganira ko kurya umwanya wawe nkiri aho ngaho kuri icyo kibazo narindi kukubaza abenshi njye nagiye nganira nabo batubwira ko muri sinema harimo ikibazo cya ruswa urugero umwana w'umukobwa akaza aje kwakitinga acting call nka producer cyangwa wamukoresheje casting akaba yumva akamubwira ati kugira ngo rero ukine iriya role projet ni yanjye uraba uri the main role the main actor cyangwa actress rero kugira ngo ubibone ibyo ngibyo nuko hari icyo ugomba kubanza kunkorera ati wenda se uransura cyangwa n'abahungu se cyangwa se urampa amafaranga ya naya ku buryo wenda ngushyire muri iyo role ese koko ibyo bintu bya ruswa ntibyaba ari byo bituma wenda sinema nyarwanda ariyo idatera imbere cyane ngo itumbagire ku rwego dushaka nabwo ko nagiye muri sinema mu myaka mikeya ishize nta muntu wanyaka ruswa ngiye ku giti cyanjye yego ntawe urayinyaka icyo bita ruswa ni cya kindi bakubwira ngo kugira ngo uronke iki ngiki urampiki yego donc akaba yakubuza donc urimo uragura serivisi yes ubwo ni nka cyo wenda ni nkuko bimeze kandi wenda byibura unafite n'iyo mpano ntabwo ndi bubihakane ko ntabyera ngo sindabibona ariko kuba ntari nabibona sibyo bitume ndi bubihakane birashoboka ko ikintu cyabaho nta n'umuntu urabikubwira ngo byamubayeho kuko njyewe abana b'abakobwa benshi maze kuganira nabo bakunda sinema bafite n'impano yewe arakubwira ati njyewe rwose ntago najya muri sinema kuko producer runaka cyangwa se ukoresha casting runaka yansabye nimero yanjye ansaba ko nzajya kumusura urumva ko byaba bikiri imbogamizi koko niba icyo kintu gihari icyo kintu kiba kiriho ndabishimye ko byaba ari imbogamizi nanjye kuko umwana w'umukobwa baramwaka iyo ruswa y'igitsina w'umuhungu wenda bakamwaka iyo ruswa wenda y'amafaranga yego ibyo kintu kiba gihari uretse ko ntari nakibona njyewe navuze ko ntari bugihakane sindi bugihakane kuba ntakibona ntibivuga ko wenda kitabaho yego ariko kiba kiriho cyaba ari ikibazo pe cyaba ari ikibazo njyewe ndamutse nanamenye umuntu watse iyo ruswa y'igitsina cyangwa indi ruswa iyo ari yo yose byangora kumwihanganira reka nongere mbisubiremo yego
um, abo bantu niba hari abo byaba byarabayeho ntibumve ko ari ahantu hose. Umwe ashobora kuba wenda afite nawe ukajya birashoboka agafite abo byaba byarabayeho bari burebe iki kiganiro baza kwishyira muri komantere hariya hasi, kuko biramutse bibaye ibyo byaba ari ikindi kibazo, byaba ari ikindi kibazo, ariko reka twizere ko ntabyo, cyangwa se wenda bitari rusange. Nanone hari igihe umuntu ashobora kuvuga ngo nkanyi Sharifu ushobora kumpamagara ukavuga ngo rero nabonye deal for example ya publicity cyangwa se indi filime nini, kuko hari filime ntoya na filime nini. Ubwo filime nini, sorry gato, ubwo filime nini mamuvuze ni amaseri cyangwa amaseri? Iyo filime nini ni ya filime guhemba. Okay. Hano hamagara akambwira ngo ko mfite veni yanjye ku munsi urumva uri bunkinire, ko mfite 30 yanjye urankinira, mfite hari n'abatanga za 50 mil, ko ngewe harabayama ku buryo bambwira ngo per day mfite 50k zanjye ngwino uritegera, cyangwa se mfite 30k ndagutegera harabayama. Yego. Ariko hari nawe undi ukubwira ngo mfite publicité y'ibihumbi 300 400 500. Yego. Kandi nabonye ari wifitingamo. Yes. Uri tayari? Ndi tayari. Uri tayari? Iyi ndi tayari. Akongera uri tayari? Ndi tayari. Ubwo ngiye mpita numva icyo yambwiye. Aba nsaba ngo byibura uranshime. Yes. Ni kuko ariko avec logique. Ntabwo umuntu yamujya diri 500 mbure kumushima. Yego, ibyo nzamushimira rwose, icyo nzamushimira, ariko ntabwo nzakita ruswa. Oya, iryo nishimye. Iryo ni ndamushimiye kubera ko nanjye yanzirikanye. Iryo nishimye. Yes. Yego. Ariko ntabwo ari ruswa. Icyo rero cyamuse gitanze gutyo, we nta nubwo ari bunambwire ngo atandukanye nawe uzambwira ngo 500 urafataho 200 umpe 300. Ngo biratandukanye. Yego. Yes. Atandukanye. Kuko ishimwe ugenera uramugenera. Ushatse wamuhana 5. Yego. Ushatse wamuhana 1, ushatse wamuhana 100. Yego. Ushatse wanapasuramo 2. Yego. Biterwa n'icyo umutima wakubwira kuri uwo muntu wagize gute wakurangiye abo kazi. Wakurangiye. Ndumva rero kwera nicyo kintu ndumva ari cyo nabivugaho. Yes. Ariko ku kirebana na ruswa y'igitsina byo ntabwo mbizi, kubera ko urumva igitsina cyane ntabwo urakinsa. Maya nabura igitsina cyane urabona, cyangwa wenda impamvu batarakigusaba nuko wenda amaproje menshi akoreshwa n'abagabo, wenda hakaba nta mugore urazana nka proje gutyo. Ariko hari n'abagore bazifite ikubita kandi bamakazi. Wow, uri umunyamahirwe rero. Ubwo abagore batandukanye n'abagabo cyane. Actually ubwo ntarari baba bagufitiye. Abagabo ubanza buriya wenda sinzi ukuntu biba byifashe. Tukiri aho ako kanari gutametsemo abakanje ku bagabo ntabwo ari sawa. Tukiri aho watubwiye ko ufite amafilme menshi wakinnye, ariko watubwiyemo imwe. Ese nkanjye hariyo nkuzimo bita ngo ibanga, ni ibanga ya Miss Nyambo. Ngira ngo nta nubwo imaze igihe kinini, kuko igeze kuri episode nka 76. Ariko hari yasohotse uyu munsi ntabwo ndayireba. Okay. Ko ari 76. Okay. Nagiye nkubona mu mafilme ngewe menshi atandukanye, harimo iyo ngiyo, harimo Bamenya, nakubonye no muri Bamenya, harimo iyindi genda unyibutsa. Bon, filme ndi gukinamo uyu munsi, ariko ari na filme zitwikara ebana kabisa. Ndimo nkuko wari ubivuze, ndimo ndakina mu ibanga inyura kuri channel Miss Nyambo, niyo channel inyuraho. Ni filme ngira ngo murayikurikira. Yego, iyo ndayikurikira. Ni na filme iteye amatsiko cyane, filme nziza. Let me say this, ni filme irimo abakinnyi b'abahanga. Biragaragara cyane. Babimazemo n'igihe, yongereho niba bandi ni kwa kundi nakubwiye bajya gufata aba star n'ubundi bagashyira muri iyo film. Irakinitse, nta n'umuntu urimo uciriritse.
umuciriritse n'urimo niyo yaba arimo azamukira ku bandi. Burya iyo uri kumwe n'umuhanga nawe ugendera muri pozisiyo yawo cyangwa muri ritmu. Mwarayibonye ntabwo ndi buyitindeho. Urashyira hanze mu isaha imwe ikabirebwa n'abantu 50,000. So ni filime nziza ndetse reka mbe ko na nyirayo akunzwe. Nyirayo ninde? Niwe Miss Nyambo? Niwe boss wacu. Okay. Nyambo ndagushuhuje. Indi ndi gukinamo ni Papa Kira muri iriya. Buriya harimo na ntuza rero nziza buriya ntubona buriya iriya couple ya Papa Kira na Mama Kira ni couple nziza iri gutrendinga muri iyi minsi. Mufite urukundo rwinshi, murakundana cyane. Attachful sana. Mufite keya kabisa cyane. Indi rero ndi gukinamo nanahuriyemo nanone na Mama Kira cyangwa se Zaninka. Amazina ni Zaninka. Izina rye ni Zaninka. Yego, amazina ye ni Zaninka. Hari n'ituri guhuriramo yitwa My Father in Law. My Father in Law, yes. Iri kunyura kuri channel yitwa Impanga TV ya Bahavu. Nayo ni filime nziza ariko ibitutsi byanyishe. Ye baba we nako ntabwo ari ibyo byishe, ariko ntabwo ari Sharifu byishe, ahubwo byishe Rwema cyangwa Papa Scott. Kuko iyo ndi hariya muri ntuza iyo ni acting mfata character nyine bampaye. Mva muri Sharifu nkajya muri ya yindi Yego. Iyo musaza ukazanura. Yes. Ngira ariko niko nakazanuye neza cyangwa byari meze bitumwa. Ndabaza abatureba audience bimeze bitumwe. Audience baza kudushyira muri commentaire baturebe batubwire. Noneho indi nayo ndi gukinamo inyura ku Impanga yitwa Punishment. Nayo ibitutsi ni byinshi. Abadata nayo ndi umuntu ndi boss. Nkina ni kina yitwa Pascal. Pascal yes ni Pascal. Pascal cyane Deo. Ndaza kureba ntabwo mbyibuka amakinyo y'abahanga. Nabwo nkina ndi umuntu ufite company ariko mfata umusekreteri wanjye ku ngufu. Iki kirenze ibindi yitwa Punishment. Ushobora impamvu yitwa Punishment. Reka ne kuvuga impamvu wise Punishment. Muzakurikire bazayikurikire barebe. Bazayikurikire iri kuri Impanga TV muri Punishment. None muzavuga impamvu yishwe Punishment. Cyangwa utari wayibona ushaka kwera kayimagine abishyira muri commentaire hasi. Hari nindi nanone inyura ku Impanga nanone yitwa Imfura Royo. Nayo ni maajabu pana yani. Mbese zose ziratwika. Ni maajabu. Umuntu witwa muri ayo mazina abiri navuze Deo cyangwa Pascal yagize ntuza aca umugore w'inyuma. Aheheta umugore kandi wundi mugabo. Kandi umugore wundi mugabo amuhuriyeho n'umuhungu we w'imfura. Ni maajabu nabyo ni urumva n'ibintu be. Ariko byose bitanga isomo, biberaho gutanga isomo. Njya nkunda kuvuga ngo ni izi movies dukina ni ikinangeso. Ni ikinangeso cyangwa ikinamico. Gukina imico, gukina ingeso. Hari burya hari message ushaka gutanga. Impamvu rero zikundwa nuko abantu bazikunda hari icyo baba bakurikiyemo kureba. Icyo kintu bakurikiyemo kumva ngo uriya kinye gutya hari icyo ukurikiyemo kugira ngo kikugishe mu buzima busanzwe. Hari ndi gukinamo yitwa Icyaremwe Gishya. Icyaremwe Gishya ica kuri Clapton Kibonke. Ica no kuri yo channel. Nayo ndayizi ni nshyashya. Ishobora kuba ifite nka episode nk'eshatu. Ngira ngo ni eshatu. Yego ni eshatu ariko irakinitse. Irimo utuntu twinshi duhishe cyane. Utuntu duhishe muzakurya natwo muzatubona. Ku cyari Icyaremwe Gishya. Kuki mu cyitwa Icyaremwe Gishya. We ubwe muri introduction wari vugira ngo ndi Icyaremwe Gishya. Abantu benshi ntabwo ariko igihe kizagera bamenye. Mwabonye kara ka intro ubona ko arana bari umu boss n'iki wagira ngo ariko nawe twihishe. Yaratekerezaga kumbe yari umusekirite cyane. Yes. Hari indi yitwa The Hero ni ya Nyakso.
Yes, the hero. ni filime Ya nziza nayo. yindi baba bashaka gushimuta umwana w'umukire kandi uwo Yego mukire ariwe watanze yego ari itegeko ngo bamushimute bamushi kubera ko yari azi ibanga rya se. ibanga rya se. Urumva Iyo ko muri nayo sinema nanjye umwana ndeba bazikurikira ahubwo barazikurikiranye sinzi cyane. impamvu Liza ndagutinya. Hari ubwo izindi nizi mana ni nyinshi ntabwo ndi guta nzibona. Ariko se nayo nigeze kubona ica kuri RTV. Aha irya mukuru ica Yego. kuri RTV icaho buri wa mbere kuva saa moya n'igice. Nayo ni filime nziza irimo ubutumwa cyane cyane ku bantu bakuru n'abana bareba ibyo ababyeyi babo bashobora gukora. Abanyarwanda bajya bakina filime zituma abantu batazireba. Bon nayo ni nziza ni nziza. Hari izindi zitazasohoka nyinshi. Noneho harimo n'indi yitwa Umuntu. Filime yitwa Umuntu inyura kuri channel yitwa Iyihera, ntabwo ndi kuyibuka neza ariko nayo ni nziza. Umuntu nayo mwaza kuza kuyireba cyane cyane ku rubyiruko muze kwireba ingorane mushobora guhuriramo nazo muri filime yitwa Umuntu, mwibaze n'impamvu bayise Umuntu. Hari n'izindi nyinshi cyane zose nzikinamo ndi as main character, nzikinamo nka main character, main actor. Izindi nshobora kuza ndi umusupporter ariko ntawe ndakinamo ndi umu extra. Ubwo nuvuga ngo hari ikindi ba bosses bambonamo bashaka kuba babona kuko mbikwiriye. Kandi mwese ba bosses banjye mwese mukabyana mbahaye salute. Mwarakoze kungira icyizere. Kandi nawe wakoze McDowell kungira icyizere cyo kuntumira kuri channel. Abakinnyi nyarwanda njyewe nuko ntajya ngira amahirwe cyane yo guhura nabo, ariko mba numva mfite utubazo twinshi muri sinema, kuko urabona ko niho hakiri ikibazo muri sinema nyarwanda kuruta ku bindi wenda biri imbere. Hanyuma ikindi kibazo nari ngiye kukubaza, gutyo gukina mu mafilime menshi, ese ntibikwicira isoko se, cyangwa se wenda ubifatanya gute ku buryo wenda icyumweru kigize iminsi 7 kandi filime numvise zose zirengeje iminsi 7? Ni nyinshi cyane zirenze iminsi. Ese ubimanaginga gute kugira ngo wenda ubashe guha buri filime umwanya kandi ukabasha kuboneka? Bafite icyo bita carpe nanjye kuba carpe diem, ariko carpe diem abahaje mu munsi, ariko bafite ntuza schedule kuvuga ngo nk'ubu iki cyumweru gitaha cyose from tomorrow kirapangiye. Ni ukuvuga ngo mbaza bariya abantu mfite shoot muri iki cyumweru irahari, uwuhe munsi mfite iminsi ingahe, ibyo nkabipangira. Ndabipangira, iyo maze kubipangira rero ubwo ndeba ya minsi mba ndi free. Hari igihe mba nkeneye kuruhuka, hari igihe mba nkeneye no kwita ku muryango wanjye ndetse no kujya ikintu nakwikorera icyayi. Burya amahirwe, burya iyo umuntu avuga ngo nta ababosi ngira ni bantuza, nabo ngabo ba producers, ubundi nanjye aya ma own boss. Hanyuma aho ngaho ikindi wenda nakongeraho, hari ubwo bashobora kugenda nko mu kwezi kumwe bafite nk'icyumweru, kavuga ngo iki cyumweru ngihariye shoot muri filime niyi bizahura n'ukwezi, nkongera mu kundi kwezi gutaha. nta munsi n'umwe birahura cyangwa bikubera imbogamizi? Ubwo iyo bihuye ngendera kuri umwe wakubwembera nawe kuwa kabiri ashobora no guhura ari projet nk'eshatu ku munsi banshakaho. Icyo gihe uwo nemereye bwa mbere niwe nkomezanya nawe, ndamubwira rwose njyewe ndi honete cyane ku cyo kintu. Ntabwo ndi wa wundi uvuga ngo hariya kuba ari kumpa menshi hariya bakampa make. Icyo nari ngiye kukubaza, nti ubonye aho baguhaye menshi ntago wagenda? ndamubwira nti mbwira bombi, babwira bombi, noneho nkajya kuri wa wundi umpa make, abwira ngo urumva nkeneye cyane ku buryo kuko hariya hari umuntu umpa menshi. Ndabimubwira pe, ndamubwira ko ntabwo umuntu azaba 50 undi ampe 20, ntabwo bipfa guhura. Ariko icyo gihe naro ndareba uriya wambwiye nyuma, ese nta wundi munsi wanshyiraho kugira ngo njye kwica projet y'undi mugenzi wawe, nawe byakubabaza. Uri producer, uramutse uri producer
umukinnyi akubwira ngo ibi n'ibi wakumva ubaye gute. Icyo gihe tuba fair, habamo ikintu cya flexibility ku buryo avuga ati okay genda umukorere uzankorere next day. Ngira amahirwe kubera ko numvikana nawe. Okay, hanyuma ikindi kibazo nashaka kukubaza, ibyo ari byo byose ufite nk'umu acteur, reka wenda tuve ku rwego rwo hanze tujye hano ku rwego rwo mu Rwanda, ufite ikibazo cya mbere kiragira kiti hari abacteur benshi mu Rwanda tuzi bamaze kuba ubukombe, yes, kugera kure, yes, harimo ba Papa Sava, harimo ba Bamenya, harimo ba Clapton, harimo ba Kiraman, abo nabo mbashije kuvuga bazwi cyane kandi bagiye bafite n'amaproje yabo ku giti cyabo. Ese muri wowe hari umuntu wumva ko waba nkawe cyangwa ukavuga ngo wenda uyu nguyu ndashaka gutera ikirenge buke? Nabaye nkawe kuko buriya nawe mfite role model wanjye. Niba atari ibanga wamutubwira. Ndakubwiramo nka babiri cyangwa babiri ni benshi. Yego. Ncumva ngo hari abakitinze neza cyane. Ariko ndakubwiramo nka babiri. Buriya hari umuntu witwa Irunga Longe. Buriya ukina witwa Tukowote. Yego. Nanjye ni acteur wanjye préféré, ndamukunda cyane. Vraiment kuva kera najyaga ndeba uburyo actinga, uretse no kumukunda. Yego. Buriya ni na schoolmate wanjye. Mwariganye. Twize ku ishuri rimwe, ntabwo twiganye ariko twize ku kigo kimwe. Ndamwubaha, buriya ni mukuru wanjye nubaha, angira n'inama, ni inshuti yanjye ya hafi. Ni benshi ariko nahuye ko ndakuramo nka babiri. Undi buriya ari umuntu witwa Gakwaya Celestin, urukina yitwa Nkaka. Muremure. Kimwe yitwa Nkaka, umugabo muremure w'umusaza arazwi. Turi mu myaka imwe. Amaze imyaka myinshi muri sinema, yarabyize. Buriya hari casting twahuriyemo mu minsi yashize, nayo ni casting ya filime y'Umubirigi. Bashakamo umuntu umwe muri babiri. Yarazama ngo yabwiye abo baje ba producer ngo ubwo Sharifu yajemo, ngo ubwo uyu mugabo yajemo nshatse njyewe nakuramo akanjye karenge. Kubera hari akunda acting yanjye niko yambwiye. Okay. Amwe ati naho bitanye neza ariko uragorora. Wow. Ndahita nti rero reka mbabwire mwe abantu, kuva uyu mugabo duhuriye hano, njye iyo duhuye buri gihe mba ndi gato mutera isariyeti, nshatse mwandika mukamufata. Ariko finally byaje kurangira ari nawe ufashwe, kuko ndamwubaha, ni mukuru wanjye muri sinema kabisa, ni mukuru wanjye pe, afite acting nziza. Ni wa wundi niba mubwiye ngo akunze gukora role z'ubugome, z'ubucuwe kandi zitegura, ariko azikora aseka. arusha Gaga. Yego, ndamukunda cyane, ni umwacteur Gaga cyane. Gaga ni umwacteur mwiza. Yego pe, mwiza cyane. Ariko atandukane na Nkaka ashobora kwactinga ubugome ariko anaseka. Uwo muntu rero niwe mubi, indyarya. Mbaya sana kabisa, cuwe mukari sana. Twamushyira mu rwego rw'indyarya. Ingenzi we ni wa wundi wactinga bakunda kumuha amarore y'ubugo. Aramubereye pe, naho ndabona akina ari umupapa mwiza, ariko aramubereye. Gaga waziyangaye basi bakagustinga uri umupapa mwiza. No muri Nuza arimo, muri Solo Bahari filime The Forest. Yego, kandi nabwo akina ari umugome cyane. Noneho we yactinga ubugome, niba ari iryinyo ararihekenya ukaribona, niba ari isura ararakara ukabibona. Njyewe ndamukunda cyane. Ibintu biratandukanye. Wazamuma nkamukoresha n'umwana mwiza namubaza byinshi. Ariko ntabwo ari umugome mu buzima busanzwe. Umwana mwiza cyane. Urumva ibyo nari mbivuze kubera ko kubera ayo mafilime menshi nakinnyemo n'iki, nanga ingero n'iki. Yes, ndumva mu birana acting ibyo
Ah, ntekereza ko uretse role y'urukozasoni, ako kabazo urakoze, ndavuga porunogarafi, nari ngiye kukakubaza nti ni iyihe role wumva utakina? uretse role ya porunogarafi Yego. iriya nzakuramo Mhm, nkajya hariya ku mugaragaro, mhm. iyo niyo role ntakina, Okay. ariko izindi zose nazikina kuko Wakwica. na porunogarafi nta somo itanga Yego. uretse kwica abantu mu mutwe. Yego. Ariko ngo abajya bavuga ko habamo n'amafaranga menshi abantu aribo baba bakurikiye, Oh la ku buryo la. ngo akantu gatoya, ariko ubwo biterwa na ntuzo y'umuntu, biterwa n'icyo umuntu akunda cyangwa Yego. ashaka, ariko iyo role yo ntabwo nayikina. Ngira ngo abo banazikina mu Rwanda baba bagiye kuzikina mu bihugu byo hanze. Yego. Ntabwo yayikinira mu Rwanda. Nta munyarwanda wakinira mu Rwanda. Birumvikana. Ariko hari abanyarwanda bazikina. Of course. Yego, barahari ariko bazikinira hanze y'igihugu. Reka tubihorere. Ntabwo tubagarukaho kuko ntabwo bari bari muri gahunda y'ikiganiro. Reka mfite utubazo twinshi, cyangwa kizagire part 2. oya reka ndekera aho, reka nkubaze ikintu mu buzima bwawe, ni iyihe challenge nziza nimba waba waragize mu gutangira kwinjira muri sinema? Challenge nagize, negative challenge, harira bo icyo nanjye gucika intege, kubera ko nakavugeho, buriya kugira ngo umuntu ave ku rwego rumwe ajye ku rundi, icyo bita kupanda ngazi, kuzamuka mu ntera, hari ibyo ugomba kwiyaka. Abandi bavuga ngo hari igitambo ugomba gutamba. Iyo bavuze igitambo ntukumve byinshi ngo ujye kureya mu ntekerezo. Igitambo natanze kugira ngo mbe ngeze wenda ku karwego gatoya wenda ndiho, ntabwo ari kabi. Njyewe ubwanjye mvuze ngo narashoye ntabwo nambeshye, kubera ko njyewe njya gukina filime bwa mbere naritegeye, ndihemba, rimwe na rimwe nka contributing kugira ngo abakinnyi turi kumwe kuri set barye. Iyo ni passion, ni urukundo nari mfite sinema. Icyo ni igitambo natanze, nicyo gitambo natambye. Kuko ngo nakinnye byibura nka filime nka zingahe, zitari nke, zigera nko muri 5, nkahembwa, nitegera, nkana contributing kugira ngo bigende neza. Igitambo kirakomeye, kwitegera. Kabiri ngo nzamutse mu ntera, barampamagaye bambwira ngo gusa urihangana, harimo transport gusa. Numva harimo transport, ubundi nitegeraga, ariko none bagiye kuntegera, harimo transport na lunch irimo. Numva ni intera, ndagenda kuva aho navaga naho njya gukinira kuri moto, n'ahantu nagendaga amafaranga 800. Barangije uwo munsi transport bampaye 5. Wow. Handi 5 800, n'ahantu ushobora no kugenda n'amaguru. Yego. Ahantu hamagana ni burya bari hafi. Numva n'amafaranga make cyane, numva nshobora gukoresha dizon, ndakoresha 5, nyuma yo gukoresha 5 nsagure 3. Numva nayo ni intera. Hagati tugiye kumpemba bampaye 10,000. Wow. 10,000 bankoresha iminsi 5, bankubita 50. Iyo minsi 5 ntacyo nigeze spendinga kubera ko nagezeyo baraducumbikiraga. Yego. Twararagayo tukanaryayo. Uretse transport nakoresheje icyo gihe, ni transport itarengeje 5,000 muri 45. Nkunda abantu, wow, ibintu bishobora gutunga umuntu. Wow. Ariko navuye ku 10,000 mpita ntumbagira, njya kuri za 20, nkakina za publicité bakankubita
yigiye hejuru nakinnye publicité nyinshi nazo zigera nko muri zingahe Mm. nkina mu ndirimbo nyinshi nakubonye no mu ndirimbo ya Bruce Melody by the way. ndumva ari iya kera hashize igihe kinini Oya nta gihe kinini. umwaka ngira ngo ugiye gushira Oya nta mwaka, iriya ndirimbo ni nshyashya ya Bruce Melody. Reka yitwa ntuyivuge ntabwo ariyo yonyine, hari n'indi uri Sugar Daddy ya Papa Square nayo sinyivuge. iyo ngiyo ntajya Hanyuma Papa Square iriya nicyo kintu cya mbere nakoze muri acting, nta casting ntaki. Umuntu yampamagaye yambwira ati ariko umwana wamfashije umwana ko nta mafaranga afite ukactinga mu ndirimbo ye ko iyo role wayikina neza. Naragiye nta casting nta nari haso bamwe ngo okay ugiye kwactinga nka Papa Sukari, yandi actinga uko nakitinze kuriya nta wigeze abinyereka. Wow. Kandi barangije barashima. None kuki ya Bruce Melody udashaka ko nyivuga? Yivuge ntacyo yitwa Zana cyangwa Gati. Yitwa Zana. None siriya ndirimbo imaze umwaka? Yes, ndiba arimo kwa karindwi. Ye ntawo nta mwaka urashiraniye ejo bundi. Nyine ndaba yenda kumara umwaka nicyo nashaka kuvuga. Wenda irinda kumara umwaka ariko umwaka nturashira. Hari izindi nakinyemo harimo ndazibuka. Hari ni nyinshi. Hari n'indi yitwa uyu mwana nkunda cyane witwa Niyo Bosco. Yitwa Ndabihiwe. Niyo Bosco. Hari n'ibisigo byinshi, igisigo cya Rumaga narakibonye. Hari n'igisigo cya Dina ntago nkizi, nzi cya Rumaga. Uze kuza kukireba cya Rumaga. Yes. Bira nabyo ni acting nyine. Umuntu ajya kujya kuri hari ahantu kubyo bagutamo ngo uhagararire abandi. Yes, en plus ku bantu baba star nka bariya bivuze ngo hari urwego runaka uba waragezeho cyangwa se hari impano runaka baba bakubonyemo. Yes. Ndakeka rero ntagufatiye umwanya ntagutindiye, reka tujye mu tuntu n'utundi. Ibibazo byanjye ni byinshi. Ariko hari akandi kantu nashaka kuvugaho. Hari abantu hanze bajya bakritika ngo umuntu agiye muri sinema ngo aba yagiye mu bukozi bw'ibibi. Ibyo ndabivuga nk'umupapa nk'umubyeyi. Abana benshi dukinana abana b'abakobwa cyangwa b'abasore ntabyo mbabonamo, kereka bishobora gukorwa inyuma ya ntuza wenda simbizi uko tuba turi mu kazi. Ibyakorwa inyuma ntabwo nabijyagiye, nta nubwo nanabivugaho. Ariko ndajya mbabwire ko kereka ari ingeso y'umuntu ariko nta buraya bubamo, nta bukozi bw'ibibi bubamo rwose. Mwa babyeyi mwe namwe hari benshi bagira. Hari umuntu wigeze ambwira ngo nk'amasene ngari amasene yo mu cyumba yo mu buriri. Wala ako kabazo urakoze cyane, nari ngiye kwibagirwa gusimbuka kuko kubaza iriya. Ariko Riza mbabara nkubaza, uretse ko nawe uri umukinnyi wa sinema, umuntu avuga ngo mugiye gukina nk'umugabo n'umugore muri mu buriri. Ariko ngiye ziriya role ntabwo nigeze nzikina. Ntabwo wigeze uzikina, ariko nawe byibura bazishutinze ureba. Okay, baza kugira ngo wenda ntabwo bigeze bazishutinga ndeba baratwirukanaga. Oya Arizo urabeshya we ntabwo nkubeshya barabirukana. Okay, kubirukana kugira ngo bagabanye akavuyo mu ntuza bitewe na sinibaza impamvu bagabanyaga akavuyo kandi n'ubundi twari muri filime imwe. Okay, reka ikintu nkivugaho Riza. Ako kantu ndagusabye ngo ukansobanure neza ku babyeyi babona abana babo kuri YouTube cyangwa kuri channel runaka ari gukina film ari mu buriri, akavuga yarazi wenda ku mwana we ari isugi cyangwa se ari imanzi, yajya kubona akabona mu cyumba. Ese koko nibyo bira bintu birakorwa? Babyeyi niba muzi ko abana banyu bari amasugi n'amamanzi rwose, uko yaje gukina azata hari isugi azata hari imanzi. Yego, kubera ko iriya role ntabwo ihuriye n'ibyo wenda abantu benshi batekereza. Ayishua niki kibitwemeza kuki batwibabirukana se bakiramo ni nka kwa kundi babirinda urusaku kuko umuntu ashobora kugenda gakira ukaba wase ugasekera muri nuza ugasekera muri. Ntabwo biriya bintu bisekeje, sinibaza cyagusetse cyangwa se no nanone bituma bari abantu bakina bisanzuye. Hejuru hari kamera ebyiri cyangwa eshatu, hari director, hari assistant director, hari cameraman, hari umugafa ufashe ntuza mikro. Urumva abo koko
oya ntabwo mwakwinjira muri icyo cyumba mwese ngo ikindi ntabwo baba bambaye ubusa mukagira intama oya ko tuba tubona hejuru se bambaye ubusa ashobora gukenyera akantu yego hano ko hejuru y'amabere kugira ngo byibura n'umuntu avuge ko umuntu araryamye ko ntabwo wajya kuryama ngo ujye kuryamana runiga yego abandi abahungu biyambariye amasengeri cyangwa se wakanakora no kuburiya ku muhungu nta kibazo ariko rwose mukabyara hari filime bita Mukeba ikinamo Shafi Arnaud urukundo rumwe yego urukundo Arnaud hari role bageramo neza ewana ariko reka mbabaza muzarebe filime yitwa Oprah yo muri Ntuzi yo muri Tanzania yego muzarebe hahandi Oprah byitwa ko yaryamanye na Alfred ni umwana yego ho bakitinze neza bakitinga nk'ameze nk'ari mu gikorwa ukabona ubuguru burimo burigira burya ukabona mbese nese ko berekana umutwe bakerekana n'amaguru kuki baterekana hano ko nyine baba ngo uriya muntu yagiye guca umugabo w'inyuma kandi bagiye kubikora ariko ntabwo biririyo ntabwo biririyo iriya ni acting reka tubyizere niko bimeze ni mu byizere ijana ku igihumbi ku ijana nuko kwimana okay murakoze Eliza sinzi impamvu iki kibazo kigusekeje cyane tunagitinzeho kigufatiye umwanya kandi twari nari nabyemeye ubutaha nzinjiramo ndebe ni ukuri kw'Imana uzije murerwa ubutaha nzinjiramo ndebe nawe ahubwo hari umuntu uri muri audience washaka kugira ngo azamakinga sure iki kintu tuvuze ko ari ahubwo yazasaba akavuga ngo mwaza ndetse nkaza kuri setting hari ibikorerwa tuzabikwemerera reka rero tujye mu tuntu n'utundi ubwo ibyo ntibutse kukubaza wenda kuko amasaha wenda yatugendanye ntazabikubaza muri part 2 y'ikiganiro ni iki kintu gisekeje waba warigeze gukora mu bwana bwawe gisekeje n'ubu ngubu wibuka ukiseka ukitubwire twumve niba gisekeje natwe tugiseke kuko ndumva ashaka guseka pe kandi cyane ushaka guseka bakubwira iki gusetsa ariko nsetswa n'ubusa buriya cyansetsa cyane bo hari ikintu abana bigeze bakora giteye isoni wakinnye iby'abana no ntabwo ari iby'abana nakinnye ariko iby'abana ntabwo utabikina kuko ibyo gutabona utwondo se ntabwo wigeze uba papa goko oya ngira isoni no ariko ubusa kuri papa biguteye isoni icyo gihe ndabo icyo gihe waba muri seri waba ugombaga kuba uri seri cyane gukina ibyo nigeze urabona ibintu bita kwituma mu gihuru kwituma warangiza kwikuruza icyo cyo rwose yawe no kwikuruza mu gataka akantu n'umunsi mu giturage barabikora ubu kubikora umwana yagiye aritumye mu bitaka ntabwo amababi yakujombaga mu bisi icyo gihe nyine iyo rikujomye nyine rirakujoma bisa ugenza gute kuki utafataga ibyatsi se cyangwa ibipapuro ko ari byo bwenge se wabaga ubuzi wumva ko kwikuruza byo sawa ariko abana nibo babikoraga ngira ngo nta muntu mukuru wikuruza nibyo hari umuntu mukuru wikuruza oya niba hari babishyira muri commentaire hasi ikindi kanyihorera wakitubwiye se uranshuka mwana we muranshuka abakunzi bawe dukeneye kumva ibintu byinshi ngende umufana wawe kandi urabizi ngende umufana wawe pe kigeze akagurupe k'abantu ariko waretse nta kibazo niba udashaka kukimbwira ngaho mbwira rero ikibi waba warakoze kugeza n'isaha kigutera isoni cyangwa wumva wabona umuntu wakoze icyo kintu kibi ukaba utamwifuriza rwose kumubona muri icyo kintu ni iki kintu kibi wumva waba warakoze cyakubabaje cyangwa ikintu kibi cyakubayeho mu buzima bwawe
mu buzima byambayeho byo ni byinshi oya hari ikiba kirenze ikindi ntabwo kiri kuza ntabwo kiri kuza are you sure nta kintu kibi cyane cyaba cyarakubayeho cyane uko udashaka ikintu kukimbwira kibi cyaba cyarambayeho Yego. ni inzara inzara nigeze kugira inzara cyane Mm. kubita nk'iminsi nk'itatu ntarya Oh, sorry ku buryo nageze aho ngo numva nifuje no kwiyahura Mm. Oh, Um, ku buryo uyu munsi wa none mm. ntabwo nifuza kubona umuntu ashonje Yeah. niba mfite umugati umwe turawupasura Mhm. kuko inzara ni ikintu kibi cyane inzara ni mbi pe ntabwo ndi bujye muri detail icyatumye nsonza ariko nabo bitabayeho babyumve inzara iraryana guys inzara iraryana cyane kugira ngo ugire inzara umunsi wa mbere uceho uwa kabiri uwa kabiri uceho uwa uwa gatatu uceho wumva urabona ngo wumva ugiye gupfa ushigaje ka kuka kanyuma Yo, birababaza cyane Oh! yewe oya tubyihorere ya inzara iraryana ni ukuvuga ngo niba wanabonye n'amafunguro wowe nshuti yacu ukurikiye jya wibuka gushima imana kuko hari abantu hanze aha ngaha bababaye kandi bafite ibibazo byinshi niyo mpamvu rero uba ukwiye gushima imana ku gito n'ikinini cyose reka nongere niyama abantu mumene ibiryo mwabiguze ku mafaranga yanyu nibyo yes mwabiguze ku mafaranga yanyu ariko ndabiyamye ntimuzamene ibiryo ni icyaha gikomeye ni ntimuzamene ibiryo n'imana izabibabaza ni ukuri inzara iraryana pe reba wa wundi wo ku ruhande yes wa burayi yego amufasha arye aho kugira ngo umene ibiryo nubimena imana izaguhana aha none shari ni iki kintu kigushimisha kuruta ibindi ikinshimisha yego ni ukubona umuntu undi iruhande yishimye wow. naba muzi cyangwa ntamuzi aha turacyari mu tuntu n'utundi akandi kantu nakubaza uramutse uhawe ubutumwa bw'uko ejo mu gitondo uzaba utakiriho uri bupfe nk'iri joro ni iki kintu cya mbere wakora abantu bavuga ngo kwiyeza ndagira ngo ko utakwiyeza umwanya muto ngo bishobora hari abantu bajya bavuga ngo kwiyiriza nta mwanya wo kwiyiriza uba ugifite hari abantu bavuga ngo gusaba imbabazi uwahemukiye nshobora guhabwa ubwo butumwa ndi aha ngaha uwo nahemukiye ari Nyagatare nanamuhamagara kuri telefone nkayibura biragoye uri kumva nta ayo mahirwe uyahawe wakwemera ukigenda inyahawe wowe ntabwo nakwemera ngo ngende ngomba kwitaba imana kuko iba yampamagaye nego ni n'itegeko ariko n'igeno rya twese nzasaba imana ngo nk'uko yampaye uwo mwanya nzajya ahantu nifungirane kuko ako ni agahirwe waba uhawe nifungirane ndire ku bintu byose binaba narakoze ibyo nibuka n'ibyo ntibuka mu ngwere ntimana nk'uko wampaye aya mahirwe akira no kwicuza kwanjye ntabwo ndi bubitondore byose kuko ibyinshi ntabyo nkibuka ariko hari n'umuntu hari ikintu bita gufata akantu ukundi utabizi kuko ngo aka kantu ndagatwaye ubona ari akantu kari simple yego ariko imana iba yakwandikiye ako hari igihe utakikibuka nibyo nzaba mbonye ka kanya ko kwicuza bidasubirwaho kubera ko nta wundi buhure n'ikibi cyangwa ikitwa icyaha nta n'undi buhure n'ikiza kuko ikiza n'ako kanya mpawe numva ariko nabikora turacyari mu tuntu n'utundi uramutse uhawe amafaranga menshi wayamaze iki cyangwa se amafaranga menshi kuri wowe nangana gute amafaranga menshi kuri njyewe ntabwo ari yandi yo kujya ku mazi ndasipendinga ngo ujye ku mazi ntabwo ari yandi ndasipendinga ngo njye gutembera aho ngaho aho gutembera burya ni kuzimu wahatembera niba twemera ko umuzuko uzabaho tuzagira igihe ningira amahirwe yo kuzuka ndetse wenda muri y'amajuru 7 nkagira amahirwe yo kubona rimwe nzatembera bihagije ndamutse mbonye amafaranga
menshi nk'uko wabivuze, nareba umuntu wese ubabaye, barahari benshi bababaye. Kubabara ntabwo ushobora kubabara uburyo bwinshi. Hari ukubabara ubabazwa n'umubiri, iki kibiri ubona dufite cyanze kuko kiraduhinduka umunsi ku munsi. Hari ukubabara kubera by'umutima bigushengura umutima indani, ibyo nashobora kugira icyo ntabikoraho, ariko byibura kubabara bigaragarira amaso y'abantu, abantu bashonje, abana ku muhanda. Ibyo mbivuze kubera ko nashoboye, nagize amahirwe yo kuganira n'abo bantu ndetse mu buryo buri deep. Abantu nibo nakwibandaho. Wa muntu urara hanze, uwo niwe nafasha, niyo namwakira akazi urumva bari benshi, ariko nkavuga ngo byibura niba ari abantu 1000, mvuga ngo utwo tuzi 1000 ntushyize hara kuri abantu barara. Ntabwo nakoresha rero mvuga ngo ndajya kwinezeza oya, cyangwa ndagura imodoka zihenze, cyangwa ndagira gute oya. Nayigura nyine imfasha kwideplasa kugira ngo mutsure abo bantu kuko n'undi rwego mba ngiyemo, ariko ntabwo nagura byaye byo kujya gusa nabiraga n'abana banjye kugira neza. Burya baba ngo icyo ushaka ko kitakubaho ntukakifurize mugenzi wawe, kandi nanone ntuzumve ko icyabaye kibi kitakubaho, kuko ntabwo uzi ejo haguhishe. Wow, ufite amagambo meza aryoheye amatwi. Twari tugeze muri mood nziza. Ikindi twari ugiye kurira bikoze ku mutima mu tuntu n'utundi. Ese wakora iki wisanze ubu buzima turimo bwose ari inzozi? Donc ubu buzima butari bwo ari inzozi, donc urasinziriye ubuzima bwose wabayeho, niba umaze imyaka 35 ugasanga zari inzozi, ntago ubu bwari ubwo bwanyabwo buri real. Ese usanze ari ikinyoma buno buzima, wakwishima cyangwa wababara bitewe bivanye wenda n'ukuntu ubayeho n'ubuzima bwawe n'ubuzima? Ibyo umuntu aba yarabonye usanze ari inzozi byambabaza. Bivuze ngo uranezerewe muri ubu buzima usanze ari inzozi, ukabyuka mu gitondo ugasanga uriya mwana n'abari abana ntago ari bo, madamu ntago ari we, njyewe ntago ari njye. Okay, wenda sinzi uko nari nkumvishije ngishubije mu buryo ndatagize, ariko nsanze ari inzozi byanshimisha. Usanze warotaga? Nsanze narotaga byanshimisha. Why? Kubera iki? Kubera ko iki gisubizo nguhaye hari undi waza kuvuga ngo byamubabaza kubera wenda ubuzima arimo cyangwa yabayemo, ariko nsanze ari inzozi ngewe byanshimisha kubera ko nanjye nibyo nanyuzemo cyangwa nyuramo, byanshimisha. Ariko aka kanya ufite umuryango, ufite abana? Yego, ndawufite. Urumva hari fact nyinshi zivuga ngo ubundi umuryango wanjye ndawukunda. N'ikintu cya mbere kiri imbere nk'umuryango wanjye, naho ndi niyo mfite 5000 umpaye 5000 mpita mfatamo 3 nkabyereza mu rugo kuko njyewe ndi umwe. Yego, ariko mirongo ubundi njye nishimye mbonye umuryango mu imyaka 14 nkoze umuryango, nibwo nagize akantu kakishimye, ariko naho katabura mu bya bintu by'ibibazo. Yego, ariko actually ibisubizo byaba byinshi aho ngaho. nkubaza ikindi kimbaza, nicyo cya nyuma, humura. Bishaka kumaza bitanu. Oya, nicyo cya nyuma, reka ngo hakanya kawe. Ibaza ugeze nko mu ijuru ugasanga nta cyaha kigeze kibaho, nta nubwo Imana izaduhana ibyo twakoze kuri iyi si. Ni iki wakwifuza kuba icyo kintu wari kuba waragikoze? Nkagikora asatiyete, nkagikora mu buryo buhagije. Baba we reka mubwire, njye mbona abantu banywa inzoga nkabona uburyo bishimye, baba bari muri squeeze, nabona arahombye kunywa inzoga. Okay, ikindi njya nkivuge nimunyumve nabi, nawe narabonanye n'abagore benshi. Ibyo bintu uko ari bibiri usanze atari icyaha imbere y'Imana, wakwicuza kuba utaragikoze cyane. Kuko hari abakobwa benshi, abagore benshi beza bakunyura imbere bagira bati ndabeshya mwa bantu, ntabwo mbeshya.
nawe mugore rwose wavuga uti urumva yego ikindi wambwiye ibyaha icyo dukora yes twebwe twita icyaha cyangwa se Imana yaziririje ariko wenda twagera mu ijuru tugasanga byari Imana ntabwo ibeshya ariko wenda yagiraga ngo se irebe uko tubyifata irebe uko twitwara yes ari nko kutugerageza igira ngo wenda irebe nk'uko twitwara navuze umuntu agasinda ariko hari usina none bikaba bibi akajya kunyara ku muhanda aho buri wese ku muhanda none ndavuga hari unywa ukumva zafiri akagira gute umunezero nicyo navugaga ikindi nakabaye narabaye umuhanzi kuko burya mu myemerere yanjye mbwirwa ko ziriya ndirimbo zitari harari kubera uburyo satani yaririmbaga uburyo yaje guhinduka akaba ko umuririmbyi mwiza ari satani ari nawe aririmbaga ya majwi menshi kumva meza cyane kandi aririmbira mu gihe kimwe nakabaye naririmbye ko burya baravuga ngo muzika utuliza roho kandi kuko hari nawe igihe wumva indirimbo wafite n'agahinda kumva yego kumva wow kumva uratuje cyane ibintu bitatu uramutse ugiriwe amahirwe yo gusubira mu butoya ni iki kintu wakora nagucangacanze mu tuntu n'utundi nakubaha mama na data n'ababyeyi bangana nabo ntago ubagira ubu ngubu mama ndamufite ufite mama okay ariko impamvu mbivuze maze kuba umubyeyi nibwo nabonye igisobanuro cy'umubyeyi yes ubwo birahagije right that is true nukuri ndagushimiye mbaza ikindi kimwe oya Anirika wowe ntacyo ushaka kumbaza Sharif reka ngushimire nukuri kubw'umwanya wawe wampaye kubw'icyizere wangiriye ni wowe muntu wa mbere unyitabye umpaye witabiriye ubutumire bwanjye ni impano ikomeye nishimwe ndagushimiye n'ukuri kw'Imana kandi nkwifurije gutera imbere nkwifurije kugera aho wifuza ko wazagera nkwifurije kujya urongera aho abandi baba baburiye kandi n'ukuri kw'Imana buri ntambwe uteye Imana igiye ikwandikira kandi iguhemo umugisha buri kimwe cyose ukoze ndagusabira ku Mana ko cyagenda neza ngushimira rero ngushimira umwanya wawe wafashe ngushimira kuba wanyitabye si uko hari icyo ndusha abandi si nuko ari njye wa mbere ugusabye interview hari benshi bagusabye interview ariko wenda ntuboneke bigahurana n'izindi gahunda ariko mu by'ukuri ngewe reka mvuge ngo asante sana Nyagasana kongerere dusezera ku bakunzi bacu tubabwira ngo uyu ni wo musozo w'ikiganiro cyacu ahangaha niho tugisoreje ikiganiro cyacu tubararikira kuzakurikirana ikiganiro cy'ubutaha niba utarakora subscribe tugusaba ko wakora subscribe share likes ndetse na comment muze kutubwira bimwe mu bitekerezo byanyu muri comment ndetse n'undi muntu wenda nigezaho nishyikirizaho wenda kuzabona kuko ntago nabasezeranya ngo naganira n'umuhanzi runaka ukomeye kuko hari n'abanyamakuru wenda benshi yaburiye umwanya ariko kubabasha kumpa uwo mwanya kubabasha kumpa iyo interview n'ukuri ndabashimira mbibutsa ko hano turi ari kuri Hotel Anturium ni hoteli nziza cyane ubaye ushaka icyo kunywa ahantu hatuje ubaye ushaka kurya ndetse no kuruhuka abafite amacumbi meza cyane wagana Hotel Anturium Residential Hotel ongeraho n'igiciro cyiza yego kiri hasi n'ukuri kw'Imana kiri hasi tubararikiye rero kuzakurikirana ikindi kiganiro cy'ubutaha n'ukuri turabakunda cyane kandi tubifurije amahoro y'Imana mukomeze mugubwe neza yari Liza McDowell ciao ciao